Nitwa Mutabazi, ndi umuhimbyi cyangwa se umusizi usiga ibisigo n'ibisingizo. Hakaba hari igisigo nateguriye Heritier na madame ye kubatura muri iki gitaramo. Hanyuma kuko bisanzwe, ntabwo nanone noterura nkore mu nganzo ntarabanza ngo ntambe nibutse ababyeyi bicaye hano umuco w'iwacu. Nimunyemerere mbanze ntambe mvuge nk'inkaka zitatu, nanone mbone kuja ku gisigo nabategura. Uranyemereye musi? Banje kubasuhuza nanone babyeyi batubyaye, mubyaje imbyeyi imitavu ihindira mu ruhongore, ibicaniro bicumba umwotsi, ibyansi bitatse uruhimbi, amatavuna imitozo, ba mama mucunda izo kwa rugorora n'agasinzira. Mwiriweho, mwiriweho. Ndahageze nanone rwibuka ngoma ngombwa mu mfura, ngo mbabwire izo ndatirwa bahizi z'amabere angana ingoma zandaje butunda ntabuze ikirago, zikandaza mu marango ndora mu nzu zirimo runambira impamo mpimbiye mpimbawe mu mpinga zambwirije impindo sinatonda ndatamura umuhogo utembereza abahimbyi. Ndikaze ruvumerera ndinda mu bijana bitarose kujahuka, waje urije ugombya rijiga ubworo maze ubworore burataha. Iyo niyo yabyaye imbera birori itaragirizwaga ibihama, nyir'ingoma y'ibihindu bahanagura bahanamye, bizotera urugo umuhimbo rubone guhirwa. Mwe niyo yagazuye imihiro mihiri icira inyana ibihiza zimika guhamiriza. Iyo ni hosha rigira ihoni muhogo mwiza ibengerana amahoho, nyiramahembe atayoba imuhira, yahutuye amahane umuhana yimika amahoro ahataraba bahata amahuri. Yanze kwabirana igihunga ngo abanyamahanga batazahiga mu kiganiro, yashinze ipfukamira ibyara gisabo gicunda barambije abarambiwe batashe. Naje namanyitegura uruhimbi kumwima mbere, nawe imihohora acagwije guhindagana. Iyo niyo yabyaye inganza nkiko yavugije inkuru, inkungu nzashinkusha inkuru nzicamuza inkubiri. Nkuba yarahinze nugama mu ruhimbo ruhari ndemera ndarurinda. Nitira irihindo ry'urugage ngo urugamba ihagazemo ruraganza, nitarugaza ndarwamaze indiga mu nda. Ngo naje sinzahera ishange ishamba nirisha inkubira. Naho iwacu kwa rugorora n'agasinzira ni mu ruhinda bintu, ni mu materere mu matima mu mataba amata azavuna imitozo, bigatera abari iwacu gucunda barambije amashima sawa. Nawe murabizi ko ntazanakura. Nimureke nanone nkore mu nganzo mbaganirire ibya Heritier na Zuba. Izo nka ngo zikaba zakowe umwari mwiza w'umutimbwakazi. Ngo umwari ndataho ubwari buziraho ubwandura urebwaho iby'ubwenge, ibyo zo mbivuganye ubwira. Ni nyir'umwuzuro uzira inzinga ni muziro. Umwete ni umwitero ntigeze umwerera ngo agire umwere, umwihariko we ni akanyamuneza ahorana ku maso. Heritier umuziranenge uzamumporeza amata mu matama. Ngo maso ngo akagira amaso meza yera nk'inyange ziri mu nyambara bagirana nk'umuhengeri. Ngo wanyoye inkamwe abagabo z'imikondo miremire yanditse amateka y'inkomoko z'abami. Ngo umunyamideli mu ndoto n'inzozi z'urukundo ya Lore Siratuzi imisozi igasinzira ubwituza acumuyaga imvura ikagwa ituje nk'aya marira y'umunezero. Ni umwamikazi w'isaro useseka isuku ku maso mu bwiza nyabageni busize ibisigo mu misaya. Insingizo ye ni ukwambaza Nyagasani umuseke utaratambika kugeza mu museso. Wati isezerano yasigiwe na Mesiya risigasire kuva mu masinagoge n'insengero kugeza ku gisasiro n'aho bahuje isano ry'igisekuruza, ariko guhera uyu munsi azaza arifatanya na Heritier. Ni umugore ugororotse, ni umugore ugororotse w'ingingo nk'iz'umugano wo mu bijaba bahazi. Ngo byatumye Heritier yitanga atizigama, yigomwa imigoroba yose agorora ingingo ngorano zature mu mutima igororotse. Ngo naho ngo nguko uko umwari wo mu batimbwa ateye, ni umwari usisuma isimba asumba bose, arasa n'uwasizwe isura, sugira mutima utagira itiko. Iteka Heritier yakurotaga mu nzozi yabyuka akakwirata. Zuba wari inzozi none uje mu bagorora, uzishima ubutishisha ushisha udashishira. Tuzaharirwa amashuka nk'abashomeri mvuze ariko kagoroba, ariko abandi no mu mpera mashina za mpundu naho zenu. Reka nanone mbabwire uyu musore w'uruhanga rwasazwe n'amasoso n'amarende y'ibizingo. Uyu ni umugorora, umusore w'ishema utarangwa n'ishari shaka n'ingeza ashira imbere. Ngo iwe yakuze ashimwa n'Imana n'abantu, mu buto bwe yabereye abakuru intumwa, yatumwaga n'abasaza bakamusangiza n'imisanga, aserutse bakamusanganira nka wa museke w'isezerano. Kubwo umwanya nimunyemerere mbe mpiniye aha, ariko tuzongera dutarame mu kindi gitaramo. Murakoze kandi murakabyara.